yes ibihe byiza rero mwebwe mukurikiye discover magic tv nizere ko mukomeje kugubwa neza cyane hanyuma akakanya akakanya aka kanya nicyo bita breaking breaking news ikipe ya apl football club yagomba gukina ni n'ikipe ya rayon sport football club akaba ari umukino wa finale y'igikombe cy'amahoro umukino ugomba kubera hariya i huye mu karere ka huye nyine kuri stade huye hanyuma rero ibintu byose byagenze neza rwose umukino wahuje kiyovu siporo ndetse n'ikipe ya mukura victoire siporo ukaba ari umukino wo guhatanira umwanya wa gatatu warangiye ikipe ya mukura itsinze igitego kimwe ku busa hanyuma birangira rero hagiyemo umukino wa apenn na leon sport umukino ariko kugeza kuri ubu ngubu tuvugana turi ku isaha y'i saa cyenda na mirongo itandatu na cumi n'itanu ntabwo uyu mukino uratangira nyamara ugomba gutangira ku isaha y'i cyenda ikibazo ni ikihe? nicyo tugiye kugarukaho kuri Magic disikavarii majiki tivi ikibazo rero twagerageje gukubita icyumvirizo amakipe yombi cyateye kuba uyu mukino utangira utinze cyangwa se n'ubu ngubu tuvugana ku isaha isa cyenda mirongo itatu cumi n'itanu ushyira cumi n'itandatu utaratangira ikibazo cyabaye kiherero uh, nk'uko mubizi muri football y'u rwanda habamo ikintu cyitwa kwikanga amarozi hagati y'amakipe yo atandukanye aba agiye gukina iki rero kibazo cyabaye ubusanzwe muzi ko uh, ikipe iyo zigiye gukina habanza uh, gukuba icyo bita up wamapu zabaye zirarangira ni ukuvuga kwishyushya byabaye birarangira hanyuma Uh, nyuma yo kuba rero murabizi ko iyo bagiye gusohoka bbaje uh, kuri bench haraboho baba bagomba kwicara uh, bitewe n'umukino uko upanze n'ikipe yakiriye buriya uko uh, mubbona abakinnyi bicara kuri bench nago bapfa kwicara gutyo gusa ahubwo bigira amategeko amategeko avuga iki amategeko avuga ko ikipe yakiriye cyangwa se yiswe ko yakiriye reka tubishyirenko kuri uyu mukino w'igikombe cy'amahoro kuko bose nta n'imwe iri kuri sitade yayo bari ku kibuga kiri netere ubwo ikipe yanditswe mbere bayita ko ariyo yakiriye Home homutimu ari nayo ubundi akenshi iyo kipe zihuje imyambaro cyangwa se zambara imyenda yenda gusa iyo kipe niyo yambara imyenda isanzwe ikoresha mu rugo hanyuma rero iyo kipe iri mu rugo yicara ku gice kibanza cya benci ni ukuvuga ngo benci ziba zegeranye ariko habanza imwe hagacamo iyo umusifuzi wa kane hanyuma hagahita hakurikiraho indi benci ari nayo iba yegereye umusifuzi wa mbere w'igitambaro ni ukuvuga first asisitant referee cyangwa se umusifuzi wa mbere wungirije ubu ni uw'igitambaro uriya musifuzi wa mbere wungirije hariya atagomba kurenga iriya benci ageraho ntayo irenga iruhande iriya niyo bench yicaraho away team cyangwa se ikipe yasohotse bimpamvu babikora nukugira ngo akenshi ikipe iri mu rugo ite imfuruansa umusifuzi kuko ibiri kuri stade yayo nyine birumvikana hanyuma rero ubwo birumvikana ikipe ya aperi fuduwa karabu niyo yagombaga kwakira umukino niyo yagombaga kwandikwa nka homu timu hanyuma Rayon reyonsiporo ikaba iri aweyi timu bakoze wa wampapu zirarangira bamaze gukora wa wampapu ikipe ya aperi fuduwa karabu basohoka muri vesitiyeri aba bensheri bayo bajya kwicara aho Rayon reyonsiporo igomba kwicara ni ukuvuga ngo bajya kwicara kuri benshi Rayon reyonsiporo yagombaga kwicaraho ubwo ni ya benshi ubundi mu mategeko ya sitade cyangwa y'ikibuga n'amategeko y'imyicarire yo kuri bench ibiteganyirijwe away team hanyuma abareyon siporo nabo baje baza basanga ikipe yabicariye mu myanya ubwo rero baravuga bati ntago bishoboka ntago mugomba kwicara hano mugomba kujya kwicara aho mwateguriwe cyangwa se aho mwebwe mugomba kwicara ikipe ya Football Club n'aba n'ababensheri bayo barabyanga baratsemba baravuga bati ntago ibi bintu bishoboka ntabwo iriya bench turi buze kuyicaraho twabimenye mwayiroze uh, amakuru ahari bikavuga ko ngo ikipe iribuze kwicara kuri iyo bench barimo kurwanira no kuvuga iyo ngiyo yegereye first assistant referee cyangwa se iyi bench i, iba yegereye umusifuzi wa mbere w'igitambaro ngo iyo kipe iratsinda ibitego bibiri kuri kimwe bivuze ngo aya makipe yombi yamaze kwishyiramo ko iri bwicare kuri benshi ibanza ni ukuvuga benshi yateguriwe Aperi igomba gutsindwa igomba gutsindwa umukino so niyo mpamvu rero amakipe yombi yanze kwicara kuri benji ibanza yicarwaho n'ikipe ibanza mu rugo mu by'ukuri twirengagije wenda iby'amarozi tukirengagiza n'ibyo bindi biri kuvugwa ikipe ya fpr fuduwa karabe urebye wavuga ngo irimo kwigiza nkana kuko ubundi aho iri kwanga kwicara niho iteguriwe niho igomba kwicara kubera ko niyo iri mu rugo rayon siporo nayo kuba iri kuburana aho iri kuburana iri kuburana uburenganzira reka bari mbyita kuko aho iri kuburana nyine niho igomba kwicara amategeko niko avuga reka rero dutegereze turebe nimba uyu mukino uza kuba turaza kubagezaho uko biza kurangira ariko kugeza n'ubu ngubu turi kubabwira iyi nkuru ku isaha y'isaha cenda n'minota makumyabiri ntabwo umukino uratangira mukomeze mukore subscribe mukomeze mukurikire discovery magic tv ubundi ibintu bigende neza cyane